umwanya w'amakuru meza amakuru y'inkuru nziza y'umwana udasanzwe igice cya mbere yakoze ibitangaza biradutangaza icyo nemera cyo nawe ubwe ni igitangaza mu bindi ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina umwana udasanzwe yarabyawe ntiyaremwe sobanukirwa byinshi kuri we ninde nuwande nuwahe atuye he ibivuge ni ibihe yarabyawe ntiyaremwe bishatse kuvuga iki ibyo kubyemera si ibya bose ariko niba wemera uhereye ku byo wemera uzamwemera bidatinze yitwa jambo ijabiro iteka hagira ijambo izina ry'ubutwari yitwa Yesu Kristo umukiza n'umutegetsi umwami usumba bose reka nze mubabwire amakuru arambuye twayakuye muri Bibiliya mu ivanjiri yanditswe na Yohani umutwe wa mbere umurongo wa mbere kugeza kwa 51 imurambirwe natangiye kandi ubu twagiye abasoma ku icupa n'abasomana mugasoma n'ibindi mube mutuje mu mwanya nanjye mbasomye ku byo nkunda mugereranye n'ibyo byanyu mwahisemo muhitemo ikiryoshye kurusha ikindi nitwa Modeste Nkomezamihigo umukorerabushake n'umunyamakuru wa Yezu na Bikira Mariya kuri radio ijwi ry'umubyeyi Bikira Mariya mu bana be bidufasha kwamamaza Yezu muri Mariya ku mbuga nkoranyambaga Roho Mutagatifu Roho wa Yezu Roho wa Data ngwino dufashe kumva no kumvira no gusobanukirwa neza aya makuru y'umwana udasanzwe Wino roho mutagatifu izina rya Nyagasani Wino roho mutagatifu Wino roho mutagatifu Ijambo urumuri n'ubuzima mu ntangiriro jambo yariho kandi ijambo yabanaga n'Imana kandi ijambo akaba Imana ubwe mu ntangiriro yabanaga n'Imana niwe ibintu byose bikesha kubaho nta kiremwa na kimwe cyabayeho bitamuturutseho yari asanzwe yifitemo ubugingo kandi ubwo bugingo bukaba urumuri rw'abantu nuko urumuri rumurikira mu mwijima ariko umwijima wanga kurwakira habayeho rero umuntu woherejwe n'Imana izina rye rikaba Yohani yazanywe no kuba umugabo wo guhamya iby'urwo rumuri kugira ngo bose bamukeshe kwemera siwe wari urumuri ahubwo yari umugabo uhamya iby'urwo rumuri jambo niwe wari urumuri nyakuri rumurikira umuntu wese uza kuri iyi si yari mu isi kandi si yabayeho kubwe ariko isi irarenga ntiyamumenya yaje mu bye ariko abe ntibamwakiye nyamara bamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo guhinduka abana b'Imana abo ni abemera izina rye ntibavutse kubw'amaraso cyangwa ku bushake bw'umubiri cyangwa se ku bushake bw'umuntu ahubwo bavutse kubw'Imana nuko jambo yigira umuntu maze abana natwe kandi twibonera ikuzo rye ikuza umwana w'ikinege akomora kuri se akaba asendereye ubuntu n'ukuri Yohani yabaye umugabo wo guhamya ibimwerekeyeho maze arangurura ijwi avuga ati nguyu uwo navuze nti uje ankurikiye aranduta kuko yariho mbere yanjye kandi twese twahawe ku busendere bwe tugirirwa ubuntu bugeretse ku bundi uko amategeko yatanzwe anyuze kuri Musa ni nako ubuntu n'ukuri byatugejejweho binyujijwe kuri Yesu Kristo nta wigeze abona Imana na rimwe umwana w'ikinege uba muri se niwe wayimenyekanishije Wino roho
mutagatifu n'izina rya nyagasani Yesu w'imoroko mutagatifu w'imoroko mutagatifu. Yohani Batista yerekana umukiza. Dore ubuhamya bwa Yohani igihe Abayahudi b'i Yerusalemu bamutumye abaherezabitambo n'abarevi kumubaza ngo uri nde. Yohani yaremeje ntiyahakana, ahamya agira ati sindi Kristo. Nabo baramubaza bati bite se, uzaba uri Eliya? Arabasubiza ati sindi we. Uzabe se uri wa muhanuzi ugomba kuza? Arabasubiza ati oya. Baramubwira bati rwose urinde kugira ngo tugire icyo dusubiza abadutumye, wibwira ko urinde? Arabasubiza ati ndi ijwi ry'uvugira mu butayu aranguruye ati nimutunganye inzira za nyagasani nk'uko umuhanuzi Izayi yabivuze. Abari batumwe bari abo mu bafarizayi bongera kumubaza bati none se ko ubatiza kandi utari Kristo, nube Eliya, nube na wa muhanuzi, ubiterwa n'iki? Yohana arabasubiza ati jyewe mbatiriza mu mazi, ariko hagati yanyu hari uwo mutazi, ni ugiye kuza nkurikiye, sinkwiye no gupfundura umushumi w'inkweto ze. Ibyo byabereye i Betaniya hakurya ya Yorodani aho Yohani yabatirizaga. Bukeye Yohani abona Yesu aje amusanga, aravuga ati dore ntama w'Imana ugiye gukuraho icyaha cyiza. Niwe navugaga ngira nti ngiye gukurikirwa n'umuntu nduta kuko yariho mbere yanjye, njye sinari muzi, ariko kugira ngo agaragarizwe Isirayeli naje mbatiriza mu mazi. Nuko Yohani ahamya avuga ati nabonye Roho amanuka nk'inuma ivuye mu ijuru maze amuguma hejuru. Koko njye sinari muzi, ariko uwanyohereje kubatiriza mu mazi yarambwiye ati uzabona Roho amumanukiraho kandi akamuhama hejuru, ni we ubwe ubatiriza muri Roho Mutagatifu. Naramwiboneye ubwanjye kandi ndahamya ko ari we mwana w'Imana. Abigishwa ba mbere ba Yesu. Bukeye Yohani yarakiraho ari kumwe na babiri mu bigishwa, abonye Yesu ahise aravuga ati dore ntama w'Imana. Ba bigishwa be bombi bumvise avuze atyo bakurikira Yesu. Yesu arahindukira abona bamukurikiye arababaza ati murashaka iki? Baramusubiza bati rabi, ibyo bivuga ngo mwigisha, utuye he? Arababwira ati nimuze murebe. Baraza babona hatuye, nuko uwo munsi bagumana nawe. Hari nk'igihe cy'isaha ya cumi, Andereya mwene nyina wa Simoni Petero yari umwe muri abo babiri bari bumvise amagambo ya Yohani bagakurikira Yesu. Aza guhura mbere na mwene nyina Simoni, aramubwira ati twabonye Kristo, aribyo kuvuga Umukiza. Nuko amugeza kuri Yesu. Yesu aramwitegereza amubwira ati uri Simoni mwene Yohani, none kuvuga uzitwa Petero, bisobanura urutare. Bukeye bwaho Yesu yemeza kujya mu Galileya. Aza guhura na Filipo aramubwira ati nkurikira. Filipo yari uw'i Betsaida, umujyi wa Andereya na Petero. Filipo nawe
aza guhura na Natanayeli aramubwira ati wa wundi wanditswe mu mategeko ya Musa no mu bahanuzi twamubonye ni Yesu w'i Nazareti mwene Yosefu. Nuko Natanayeli aramubwira ati hari ikintu cyiza cyaturuka i Nazareti. Filipo aramusubiza ati ngwino wirebe. Yesu abonye Natanayeli aje amugana aravuga ati dore umuyisirayeli w'ukuri utarangwaho uburyarya. Natanayeli aramubwira ati unzute. Yesu aramusubiza ati Filipo ataraguhamagara uri munsi y'igiti cy'umutini nakubonaga. Natanayeli aramusubiza ati rabbi koko uri umwana w'Imana uri umwami wa Isirayeli. Yesu aramubwira ati wemejwe nuko nkubwiye ngo nakubonye uri munsi y'umutini uzabona ibitambutse ibyo ngibyo. Arongera aramubwira ati ndakubwira ukuri koko muzabona ijuru rikinguye n'abamarayika b'Imana bazamuka kandi bamanuka hejuru y'umwana w'umuntu. Mutagatifu mwizina rya nyagasani Yezu ngwino roho mutagatifu ngwino roho mutagatifu. Mwakoze kutarambirwa ndabashimiye. Uwo nashaka kubabwira muri aka kanya ni uwo Yesu Kristo mumaze kumva umwana w'Imana umukiza wacu umutegetsi wacu umwami baruta bose. Amakuru ye ni menshi cyane nzabagezaho n'andi ubutaha n'igitaramana ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen. Mwari kumwe nanjye Modeste Nkomezamihigo umukorerabushake n'umunyamakuru wa Yezu na Bikira Mariya kuri radio Ijwi ry'Umubyeyi Bikira Mariya mu bana be bidufasha kwamamaza Yezu muri Mariya ku mbuga nkoranyambaga naho ubutaha